Oya, izi zo ni za size z'abantu bakumbuza abandi isombe, kandi wowe ndabona uri umuduga. Ntabwo byavamo rwose, ntabwo byavamo rwose. Aho ngaho nawe mba nabikweretse, sibyo? Ese shamuko? Aha. Uretse kwa ufite imyenda myiza, nibyo? Nanjye mba nagiyeyo, mba natumitse, mba nahiye akarenge kugira ngo mbazanire trip. Amabwiriza ariho bahora bababwira, ntabwo ujya uyumva? Mabwiriza ki se banyakuba? Eh? Ayahe mabwiriza? Ubu se ufite ipatante? Patante se umuntu ukaba yaje kwikarakasa kuri iyi mihanda ngo ashake imibereho, ubwo nkawe ukaba Ufite ushaka TIN number se? Mbese muyobo, bigenze bite? Ariko kuki leta ihora ibabwira? Banyakuba. We muyobozi se, ninde wakubwiye ko Se bigenze bite, bose? Fasha. Mva, reka tukubwire. Mudugufasha, ahubwo turashaka kureba ibintu birimo aho ngaho, ntasore, ariko musobanurire ubundi. Umva, ntabwo Ubwiriza ibi ukuri. byemewe. Gucururiza ku mihanda ntabwo byemewe. Umuzungu uzajya Ntabwo leta irimo kubaha amafaranga kugira ngo